بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Shimwe n'ikuzo ni ibya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala niwe dusaba inkunga, niwe dusaba kuyoboka, nawe dusaba kuzarokoka mu buzima bwose, ubuzima bwo ku isi n'igihe tuzaba tuva ku isi ndetse no kuzarokoka bikomeye ku munsi w'imperuka. Ndahamya nemeza ko nta yindi Mana ikwiye gusenga by'ukuri Imana imwe rukumbi, kandi ndahamya nemeza ko umukunzi wacu, umugaba wacu, umucunguzi wacu ku munsi w'imperuka Muhammad ari intumwa y'Imana n'umugaragu wayo. Nyagasani Imana turagusaba ko aha amahoro yawe menshi n'imigisha myinshi ukabihundagaza ku ntore yawe Muhammad n'abantu be n'abasanyanyendo be n'ababakurikiye n'azakomeza kubakurikira mu kugira neza kugera ku munsi w'imperuka. عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وقد فاز المتقون الطائعون. Bavandimwe b'Islamu ndabagira inama nanjye ubwanjye ntibagiwe kurushaho kugandukira Allah subhanahu wa ta'ala, kubera ko mu by'ukuri abakoze gutyo bakaganduka bakubaha Imana mu buzima bwabo bwa buri munsi, abo ngabo nibo bashoboye gukiranuka no gutsinda. Iri tegeko rikomeye cyane usanga ryibutswa mu nyigisho zitandukanye cyane zo ku munsi wa gatanu nk'uyu no mu bindi byicaro abayisilamu bagirana, cyane cyane ko ari umurage wabereye ababanje n'abazaheruka, ni umurage w'Imana yahaye ababanje natwe, no umurage w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imana muri Qur'an yaravuze iti: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yemwe meramana mugandukire Allah ukuri ko kumugandukira, kandi rwose ntimuzapfe mutari abayisilamu. Nanone mu yindi aya Nyagasani akavuga ati: ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ngo yemwe bantu mugandukire Nyagasani wanyu wabaremye abakomoye kuri roho umwe gusa ni Adam, niyo roho akayiremera umugore wayo ni Hawa, no muri abo bantu ko ari babiri Allah subhanahu wa ta'ala agakuramo abagore benshi n'abagabo benshi. Ngaho mutinya Nyagasani wanyu we muzasubizwa iwe mukagororerwa ibyo mukora, dore ko ibyo mukora Allah subhanahu wa ta'ala bikurikirira bugufi, umunota ku munota, isaha ku isaha n'umunsi ku munsi. Nanone Nyagasani ati: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Yemwe meramana mugandukire Allah subhanahu wa ta'ala, kandi mujye muvuga imvugo z'ukuri. Ibyo ni mubikora mukagandukira Allah, mugakoresha n'ukuri mu mvugo zanyu, Allah subhanahu wa ta'ala yuslih lakum a'malakum, azatunganyiriza ibikorwa byanyu, wa yaghfir lakum dhunubakum, hanyuma narangiza anababarire ibyaha byanyu, wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Kandi mu by'ukuri wa wundi uzubaha Allah subhanahu wa ta'ala akanubaha intumwa ye, uwo ngo niwe wamaze gutsinda guhambaye. Bavandimwe b'Islamu, mu minsi ishize niho hariho gahunda yo kurangiza cyangwa se kurangira kwa manda y'ubuyobozi bw'umuryango w'Islamu mu Rwanda no gutangira ubundi buyobozi. Abayisilamu murabizi twitoreye abandi bayobozi bashya, haciye hafi nk'icyumweru kimwe kuva ku itariki 3 kugera none n'ibyumweru hafi. Umuntu rero mu by'ukuri muri urugendo rundi dutangiye twunganira abagenzi bacu ndetse n'abayisilamu dufatikanye muri urugendo rwo gukorera idini kugira ngo idini y'Imana igire agaciro mu gihugu cyacu, n'abagaragu b'Imana b'Abayisilamu nabo bakomeze kuzamuka
mu nzego zose, zaba ari mwibwiriza butumwa, haba ari mu burezi, haba ari mu kubaka igihugu cyabo komeze kuzamuka neza. No kuvuga ko ari byo tugomba gushyira imbere, kikaba ari ikintu kizaturanga mu buzima bwacu muri iki gihe dukomeje twunganiyemo bagenzi bacu. Icyo kikaba atari ikintu cy'abayobozi gusa, ahubwo kigomba no kujya mu bayisilamu muri rusange, ku idini ntabwo ari y'abayobozi gusa, idini ahubwo ni y'abayisilamu muri rusange. Iterambere ry'ubuyisilamu riri kuri mwebwe bayisilamu. Twicyo tuzakora gusa ni ukubarangaza imbere, kugendera ku murongo twasigiwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tubereka igikwiye cyashobora gutuma idini yacu ikomeza kwamamara no gusakara. Ibyo mbona rero twazashingiraho, icya mbere nk'uko natangiye mbivuga mu nama Imana yaduhaye n'umurage ukomeye intumwa y'Imana yasigiye iyi umma, icya mbere ni ukuvuga ko abayisilamu tugomba kuzaba abantu b'abagandukiramana, tugahagarara ku idini yacu, tugashikama ku idini yacu, tukagarurwa n'igitabo cy'Imana n'imigenzo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Icyo kintu nitugihagararaho, nanone tukongera imbaraga tukazongera mu guha agaciro idini mu mitima yacu, no mu guha agaciro idini duhagarara ku idini neza, bityo bizagaragarira mu byo tuzaba turimo gukora kugira ngo twubake idini. Icyo ni ikintu cya mbere ntekereza ko mu by'ukuri kituranze inkunga y'Imana yabiri bugufi yacu cyane. Nibyo tutabona Imana izabizana, nitugira takwa sawa sawa tugatinya no gukora ibibi, tukagenda no gukora ibibi, Nyagasani subhanahu wa ta'ala azaduha inkunga zikomeye. Ikindi ari nacyo nshaka kugira ngo ntindeho, nacyo cyagombye no kuba icya mbere mu by'ukuri, ubumwe bw'Abayisilamu no gusenyera hamwe no guhuriza hamwe imbaraga zacu kugira ngo twubake idini. Ubundi nicyo cyagombye kuba hakwa kundi bavuga ngo inzu ikeneye wenda ya nkingi ya mwikorezi. Numva ko mwikorezi w'imirimo y'Ubuislamu n'akazi k'ibwiriza butumwa n'ibyo tugomba gukora muri iki gihe, tugomba gufatikanya abavandimwe b'Abayisilamu, tukabanza tugahagarara kuri iri reme rikomeye, iri hame rikomeye ryo kumva ko turi abavandimwe, ryo kumva ko Nyagasani twese yatugiriye ihsana, akatugirira ubuntu, akatugira Abayisilamu, akaduha igitabo gikomeye nka kiri kidashobora kugerwaho n'ikinyoma aho cyaturuka hose, akaduha intumwa nziza ibereye nk'iri, natwe akatugira umma ikomeye, umma ibereye. Ni ukuvuga ko mu misingire remezo tugomba guhagararaho ni ubumwe bwacu no gushyira hamwe kwacu no gusenyera hamwe kwacu kugira ngo twubake idini ya Nyagasani subhanahu wa ta'ala. Icyo kintu murabizi kiramutse kibuze ni intambwe ingana urwara, ntabwo abantu bashobora kuyitera. Ibyo twavuga byose, abantu bakivuga imyato, tuzubaka amashuri, tuzubaka imisigiti, tuzatanga ibi n'ibi, bidashingiye ku bumwe bw'Abayisilamu, hazaba hari ikintu gikomeye cyane tuzaba dutakaje. Sinatekereza ko hari nicyo twageraho ubu bumwe budahari. Kuba rero Abayisilamu tugomba guharanira ubumwe bwacu ndetse n'ubumwe bw'abandi banyarwanda muri iki gihugu dutuye. Ntabwo ari ikintu cyo kwinginga cyangwa se ngo umuntu asabe cyangwa se ngo umuntu nshimishwa nuko Abayisilamu mu byo dutsimbarayeho hari igitabo cy'Imana, kandi icya mbere kitwigisha kuba bamwe no gusenyera umugozi umwe n'ibibazo byacu kuba tubibona kimwe, ni igitabo cy'Imana gitagatifu. Nyagasani subhanahu wa ta'ala muri Qur'an aravuga ati wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, muzasenyere hamwe mwese, muzafatane urunana ku idini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ku ijambo la ilaha illa Allah. Iryo ni itegeko, gusenyera umugozi umwe no gufatana mu nda kubera idini y'Imana no kubera ijambo la ilaha illa Allah. Hanyuma Imana ikabuza ikindi kintu gikomeye, wala tafarraqu, muramenye ntimuzatatana. Iyo wamaze gutatana batanze amahirwe kuri babandi n'ubundi bifuza ko Ubuislamu butageraho bugera, bifuza ko batubona turi muri kwaserera, bifuza n'ibindi. Gutatana ni haram, gutatana ni haram ku buryo budasubirwaho. Ntabwo rero abantu twadufite idini itunganye nk'iyi n'umuyoboro mwiza dusanga mu gitabo cy'Imana, abantu bakajya wenda ukajya no gufata akantu gatoya gusa uvuga ngo urimo ndakorera idini, kumbe imisingire remezo y'idini urimo kugenda yita nayo nta yindi ishingiye ku bumwe.
Imana muri Qur'an ikavuga iti innamal mu'minuna ikhwa, mu by'ukuri abemera Imana n'abavandimwe. Twebwe turabavandimwe, ntabwo ari ubuvandimwe bwo gushakisha, bwo guhiga pa, cyangwa se bwo kwihoma pa. Ni ubuvandimwe buruta ubuvandimwe n'umuntu muvindimwe kwa so na nyoko. Ubuvandimwe bw'Islamu burakomeye. Ngira ngo igikorwa ntuza umwe mu basanyanya n'umwe y'Imana yakoze urugamba rurangiye, ashobora kuba ari muso waguguna nyuma y'urugamba rwa Badri, hari uwo yafashe ati uyu nguyu ntaho tugihuriye nawe, mujyane urebe icyo umukoresha. Bahuje se na nyina, ariko imyizerere iratandukanye, bityo ubuvandimwe dufite kubera imyizerere ni ubuvandimwe udashobora gupima ku cyari cyo cyose, ko n'ubuvandimwe burenze. Haramutse habayeho n'ikibazo, Imana yatubwira iti fa aslihu bayna akhwaykum, mujye mugerageza guhuza abavandimwe bandi, babandi batarumva inzira, batarumva umurongo, bagomba guhuzwa, bagakiranurwa, bagasubira ku murongo wo kuba bamwe. Wattaqullaha la'allakum turhamun, mukagandukira Nyagasani kugira ngo muzashobore kubona impuhwe za Nyagasani subhanahu wa ta'ala. Iyi ni Qur'an. Waza noneho mu mahame remezo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, n'imvugo ze nziza arizo zisesengura Qur'an, arizo zitwereka agaciro cyangwa se zinakwereka amategeko akomeye Qur'an yaje ivuga. Noneho usangamo imvugo nyinshi cyane zikwereka ubuvandimwe bwacu, bavandimwe b'Islamu, ari nacyo kintu tugomba mu by'ukuri kuzashingiraho mu iterambere ryaryo ryose. Muri izo mvugo ndazanamo nkeya, zitari nkeya cyane, ariko kugira ngo bisobanuke. N'ubundi dusanzwe tuzumva, ariko birabereye mu mwanya nk'uyu nguyu no mu gihe nk'iki ngiki ko natwe arizo twashimangira imbere y'imbaga y'Abayisilamu mu isengesho nk'iri rikomeye. Hadithi ya mbere yaturutse umusanyanyendo Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, avuga ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze iti al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyan yashuddu ba'duhu ba'd. Umwemeramana kundi mwemera bameze nk'inyubako ishikanye. Icyo gihe intumwa y'Imana irimo kuvuga iri jambo, yafashe intoki zayo isa nkaho izifatanyije, mbese nako hadithi ivuga. Ibi rero birakwereka ko abemeramana, abavandimwe, twebwe tumeze nk'inyubako, tugomba gukomera kuri iyo nyubako, nta kintu na kimwe kigomba kudutanya. Hanyuma nanone mu yindi mvugo y'intumwa y'Imana aravuga ati mathalul mu'minin, urugero rw'abemeramana, fi tawadihim wa tarahumihim kamathali al-jasadi al-wahid idha ishtaka minhu 'udhu tadaa lahu sa'iru al-jasadi bis-sahri wal-humma. Ati urugero rw'abemeramana mu rukundo rwabo no kugirana impuhwe kwabo bameze nk'umubiri umwe. Umubiri agace kamwe gahura n'ikibazo, umubiri wose ugahamagara, ukarara inkera, ukarara amaso, kubera ko agace kamwe kahuye n'ikibazo. Nuko natwe turi umubiri umwe, ikibazo cyanaka cyagombye nawe kuba icyawe. Uwo niwo musingi fatizo w'idini y'Islamu, nawo murage twahawe n'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intumwa y'Imana mu yindi hadithi yaturutse kwa Ibn Umar radhiallahu anhu, muri wa hadithi intumwa y'Imana iravuga al-muslimu lil-muslim, al-muslim akhul muslim. Umuyisilamu ni umuvandimwe wundi, la yadhlimuhu, ntashobora kumuhuguza, wala yakhdhiluhu, nta nubwo ashobora kumutererana, wala yakdhibuhu, nta nubwo ashobora kumubeshya, wala yahqiruhu, nta nubwo ashobora kumusuzugura ngo mwandagaze. Ntabwo umuyisilamu ashobora kwandagaza mugenzi we. Iyo uramutse uteshutswe kuri ibi ngibi, ni ukuvuga nawe ushatse wafata umunzani ugashyiraho ubusiramu bwawe, ukamenya aho ubusiramu bwawe buhagaze. Iyo ushobora kubona ko ushobora guhuguza umuyisilamu, ugatererana umuyisilamu, ugakora ibyo ukora, hari ikintu burya mu idini uba ubuze gikomeye cyane. Inkunga y'Imana, impuhwe z'Imana, agaciro Imana ikuzamura kubera ko ugiriye neza bagenzi bawe. Muri iyo hadithi hari izindi mvugo z'intumwa y'Imana. Intumwa y'Imana yagiye igaragaza rwose kugira neza mugenzi wawe ko bikuzamura urwego, nawe Imana ikakureba ijisho ry'impuhwe. Intumwa y'Imana muri hadithi ati man kana fi hajati akhi kana Allahu fi hajati. Uzaba arimo kugendana n'umuvandimwe na mugenzi we kugira ngo akemure ikibazo cye, azirikane nta gushidikanya ko Nyagasani ari kumwe nawe kugira ngo nawe akemure ibye.
zo ni imvugo za Mustafa sallallahu alaihi wasallam alladhi la yantiqu anil hawa. Zo ni imvugo z'intumwa y'Imana itaravugaga ibishingiye ku irari ry'umutima wayo. Nubundi buryo bwa wahi Imana yabaga yihaye kugira ngo ibusohoze. Intumwa y'Imana igera ivuga iti man nafasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah. Uzakuraho mu Islam ikibazo mu bibazo bimukomere mu bibazo byo kwisi, Imana izamukuraho ikibazo mu bibazo bikomeye byo ku munsi w'imperuka. Ibyo ni ibintu bigomba guhabwa agaciro kabyo. Intumwa y'Imana yongera iti man yassara ala mu'siri yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah. Umuntu uzorohereza mugenzi wo mu Islam ukomerewe, Nyagasani nawe azamworohereza ku isi no ku munsi w'imperuka. Intumwa y'Imana igeraho yongera gushimangira igira iti wa man satara musliman satarahu Allahu yawm al-qiyamah. Umuntu uzahishira aibu ya mugenzi wo mu Islam kugira ngo itajya hasi, na Imana izahishira aibu ze ku munsi w'imperuka. Ninde mu Islam ushobora kumva ko ibingibi nta na kimwe akeneye, agahitamo kuba umuvandimwe mu Islam yakumva ko amugize igicibwa, amushyize iruhande, nta gaciro afite, akazi ke n'amacakubiri? Ibi byose zimvugo z'intumwa y'Imana uzirengagije. Gusanga mugenzi wawe ibyombo bye babinaze hanze kubera ko yabuze icumbi cyangwa se kubera ko yabuze ubukode, ukamwishyurira cyangwa se ukareba aho umushyira, satarta. Gusanga bamufashe mu mashati barimo kumwishyuza byari byaramunaniye kubera wenda ibibazo by'urubyaro n'ibibazo by'amashuri, ukavuga uti kubera Imana reka mwishyurire, satarta. Iringire nta gushidikanya ko nawe Nyagasani azaguhishira aibu yawe ku isi no ku munsi w'imperuka. Izo zose ni inyigisho bavandimwe b'Isilamu twavuze n'abashehe bigishije, ntabwo ari ikibazo cyo kuzifata mu mutwe cyangwa se kuzumva kenshi, ahubwo nuko zigomba gucengera mu mitsi yacu no mu mitima yacu, noneho zigatangira kugaragarira mu bikorwa bizaturanga mu buzima bwacu bwa buri munsi ku bavandimwe bacu b'Isilamu. Intumwa y'Imana muri hadithi ya Anas yagezaho ivuga iti la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Mpaka n'ikibazo cya imani aricyo usanga twitisaho ko tuzajya mu ijuru kubera imani, ariko imani yawe ifite ikibazo cyo kuba nta imani ufite igihe utarumva ko wakundira mugenzi wawe icyo wikundira nawe ku giti cyawe. Intumwa y'Imana igaragaza ko Abayisilamu bagomba kuba ari abantu bari bugufi na bugufi, basabira ni byiza, nta gusabirana korama cyangwa se guhura n'ibibazo. Kawa kumva ko mugenzi wawe niba agiye mu kizami cya mutsinda, niba agiye mu ipiganwa yatsinu, niba agiye mu cyari cyo cyose agahomba, imyumvire nk'iyi ubusanzwe ntabwo ari imyumvire y'Umusilamu. Kuko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu yindi mvugo dawa, intumwa y'Imana yavuze da'watul mar'il muslimi li akhihi bi dhahri al-ghaib mustajaba. Ubusabe bw'umuyisilamu kuri mugenzi wo muyisilamu amusabira kandi batari kumwe, ubu busabe Nyagasani arabwakira. Wa inda ra'sihi malakun muwakkal, kandi no kuri we ku mutwe we haba ari n'umumarayika Imana yohereje kugira ngo yumve ubwo busabe. Kullama da'a li akhi, mu gihe cyose asabiye mugenzi wo muvandimwe w'umuyisilamu akamusabira ibyiza, da'a li akhihi bi khair, uwo mumarayika al-malakul muwakkal nawe akavuga ati Allahumma amin walaka bimithli. Nyagasani Imana akira ubusabe bw'uyu Muislamu kandi nawe Imana izagwe nk'iby'umusabe. Ibi byose ni bitwubaka mu idini kugira ngo twumva agaciro ko kuba turabavandimwe, twumva agaciro ko kumva ko tugomba kuba turi hamwe dusenyeye umugozi umwe, ibibazo byacu tubisangiye hagati. None se reka nyigiri ya nyuma iyo mvugo, kuko nashatse kuvuga imvugo nyinshi z'intumwa y'Imana Muhammad n'ubusanzwe mwari musanzwe muzi mwigishijwe mwicara musubiramo, kugira ngo nongere mpembere izindi mbaraga mu mitima yacu, twumve ko icyari inkingi ikomeye tugomba kuzashingiraho muri iki gihe tuzafatikanya mu by'ukuri gukora icyo tugomba gukora kubera iki. Intumwa y'Imana yagezeho ivuga iti la yahillu li muslimin an yahjura akhahu fawqa thalatha layal. Ntabwo byemewe ku Muislamu wari ufite ikibazo na mugenzi we cyangwa se wenda abona bafitanye ikibazo ukumva ko wamureka wamwimuka igihe cy'iminsi 3
mutarongera gusubirana kujya mu ebana icyo dupfa niki ese turimo turapfa iki yaltaqiyani fayuridu hadha wa yuridu hadha bikageza ku rwego rwaho mushobora guhura uyu nguyu akareba iruhande n'uyu nguyu akareba iruhande ibyo binyuranye na manhaji n'umurongo twasigiwe n'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam niba koko rero bavandimwe b'islamu ndabyizera byo twemeye Imana twemera n'intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam twemera n'ukuri gukubiye mu gitabo cy'Imana n'ukuri gukubiye mu mvugo z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndumva mu bikomeye ngomba kubahamagarira mu by'ukuri ku mwanya nk'uyu nguyu ari ukurushaho kwimakaza ubumwe bwacu n'ubusabane bwacu n'ubufatanye bwacu hagati yacu no gusengera umugozi umwe kugira ngo twubake idini y'Imana cyane cyane ko ubu buryo ubwo nabahaye ingero icyo Qur'an ivuga mbahaye ingero ku hadithi nyinshi cyane n'umwe y'Imana yavuze kuri icyo kibazo ishimangira ubuvandimwe dufitanye noneho wajya mu bikorwa ngiro by'abanyeshuri beza muri iyi umma abanyeshuri beza ni babandi bigishijwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wahikamanuka bayireba uko babishyize mu bikorwa ibi bintu ni ibintu byari bikomeye bavandimwe b'Islam bikwereka isura bari abantu barihe ku idini twebwe aho duhagaze ni hehe mu gushyira mu bikorwa imvugo z'intumwa y'Imana Muhammad abasanganye n'intumwa y'Imana bamaze kwimukira Madina mu bintu bikomeye intumwa y'Imana yakoze nuko yunze ubuvandimwe hagati ya Muhajirin na Ansar umuntu agafata mugenzi we badafite n'icyo bapfana uwa Maka no Madina bakaba bamwe icyo nakubwira witwa Sa'd ibn Rabi na ntuza intumwa y'Imana yamunze ubuvandimwe hagati ye na ntuza na Abdurrahman ibn Auf Abdurrahman ibn Auf kimwe n'abandi muhajiri bari abantu bakungaye ku mutima kubera imani n'idini aramubwira ati yageze aho amubwira ati ngendagira ngo nkubwire muvandimwe wanjye mu Islam muvandimwe wanjye ngiye mu byo ntunze uwo Sa'd ibn Rabi abwira ntuza Abdurrahman ati mfite imirima yanjye ikomeye sinkubwira ngo twara akangaka karumbye cyangwa se kameze nabi reba mu mirima yanjye mu masambu yanjye iyo ubona igushimishije yitware kubera Allah ati mfite abagore babiri waba waragize ikibazo wenda no mu buzima mwabayeho no kwirukansa amategeko arebana no kuboneza imiryango no gushaka yarataramana umugore mu bagore banjye babiri ubona agushimishije ndamuhitaraka abo umugore wawe izo nizo ngiro cyangwa se izo nizo ngero zifatika zikwereka ubuvandimwe bw'Abayisilamu ko bari bameze mbaga bikageraho umwe mu bayisilamukazi yaraje nawe arimo gushaka uwo bakungana n'ubuvandimwe kugira ngo ajye kumwitangira nk'uko abandi bitangiye bagenzi babo aramubura mushwanira n'undi muntu baramumwaka bamumwatse umuyisilamukazi yaragiye kubera agahinda ararwara arapfa ukwezi kumwe baragiye ikimwishe nuko ntabwo ari ukubera khiyana mu mutima ntabwo ari ukubera ishyano ry'ibibazo cyangwa se kubona abuze umuvandimwe w'umuyisilamu yavuga ati nanjye ni umuvandimwe wanjye reka mujyane iwanjye tujye kubana ibyo mfite byose ngumuhe kubera Imana n'intumwa yayo iyo niyo manhaji y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam gucyazo kira no kunga umuvandimwe aho niho byageze no mu buzima bwabo busanzwe bwa buri munsi ngira ngo igisa cya wa mutwe w'ihene wazungurutse mu ngo zirindwi za Madina mwarakibwiwe cyane none se hari umutwe cyangwa se ukuguru kw'ihene kwari kwazunguruka mu muntu uza muri Ruhengeri kugasubira kwa gutanze bari nibo bantu bakiriye inyigisho nyazo natwe dufite z'idini bazishyira no mu bikorwa mu buryo nyabo umuntu akumva ko atagomba kwihaza kandi nyamara ari mugenzi we nawe ufite ikibazo kimeze nk'iki umutwe ukazunguruka ukajya ku nzu ya mbere wasanga uri ufite ikibazo kwa ya kabiri ukagaruka kwa utanze cyangwa ikibazo cy'aba basangiranyendo harimo witwaga Anas ibn Nadhar bari mu rugamba benda gupfa abasangiranyendo batatu babazanira amazi bazaniye umwe agiye kuyashyira ku munwa abona uwo hagati aramubwira ati bana wa aravuga ati wasanga mugenzi wanjye ari we yakeneye kundusha nawe yafashe abona uruhande nawe aramurembuje ati wasanga uyu nguyu ari we yakeneye kundusha barinda bose bitaba Imana nta n'umwe yanyweye kandi buri wese ashakira ikhairi mugenzi ubu nibwo buryo bwo gushyira mu bikorwa imvugo nyazo zigaragaza ubuvandimwe ntabwo ari ibintu by'amagambo cyangwa se gushakisha abasangiranyendo muri futuhat ni ukuvuga mu ngamba zabayeho nyuma cyane cyane mu kinyejana cya Sayyidina Umar w'Abayisilamu no mu gihe cya Sayyidina Uthman hari ahantu rimwe banyuze mu ruzi abasangiranyendo we na Sa'd ibn Abi Waqqas banyuze mu ruzi umwe atakaza agakombe ari agakombe gusa nk'aka ngaka ka plastique abantu banywesha amazi bakanywesha icyayi kuvuga ngo agakombe ke karatakaye gusa
abasanganyangendo b'intumwa y'Imana bose bubiriye mu mazi icyarimwe ntawe usigaye hejuru, agakombe kabonetse mu isegonda. Uwo niwo mutima ukenera abavandimwe bose, kumva ko turi abavandimwe. Impamvu zindi abantu bashingiraho bazana rwaserera cyangwa se bashaka no gucamo abantu bice, ibyo ni ibintu ubuyisilamu utigezeho agaciro. Ntuvuge icy'ubwoko, ntuvuge icy'akarere, ntuvuge icy'ibara, ntuvuge icy'igitsina, ntuvuge icy'ubumenyi, ntuvuge icyo ari cyo cyose. Ibyo byose biri munsi y'iki, biri hasi. Uturuta twese mufite agaciro imbere y'Uwiteka, n'uturusha twese kubaha Imana. Yo niyo musingi nyakuri w'idini. Haba rero mu by'ukuri mbona ko muri uru rugendo bavandimwe b'Islam igikomeye tugomba guhagararaho no gushikamaho no gusenyera umugozi umwe no gufatana amaboko, mu by'ukuri ari ubumwe bwacu n'ubufatanye bwacu no gusenyera umugozi umwe kugira ngo twubake dini. Iki ngiki nicyo kizadufasha. Wenda mu bindi byicaro bizagera bitari mu isengesho nk'iri ngiri, iyi ni ibada, hari uburyo abantu tuzajya tugirana inama, ndetse haramutse habaye n'impamvu umuntu ikibazo runaka ndashaka kubaza umuyobozi, yaba ni imamu, ni mufti wungirije, nta kibazo, muzajya mutubona pe, muzajya mutubona, tuzajya tubasura. Nshimire abavandimwe mu by'ukuri batanze iki gitekerezo cyo kuza gusura ifasi ya Ruhengeri n'abayisilamu mu Ruhengeri, kugira ngo mu rwego rw'umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda, Imana nimwe yahisemo kugira ngo tubasure mu rwego twemeranyaho nk'ibiro, kugira ngo tuze kubasura. Ariko ubutumwa tubahaye ndetse tunabuha n'abandi bayisilamu ku buryo namwe mwatubera intumwa, kizadushishikaza n'ikiduhimbaje ni ukubona abayisilamu bari mu mahoro, ni ukubona abayisilamu bari mu gukora, ni ukubona abayisilamu bari mu gusenyera umugozi. Icyo ngicyo mu by'ukuri icyo dusaba Imana ko izadufasha, kandi namwe mukazakidufasha, cyane ko muzi ko n'igihugu cyacu gishyigikiye abantu bashyize hamwe, kandi kidashobora kureba n'ijisho rito cyane ku muntu ushobora gucamo abantu bice. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim. Nafa'ani wa iyyakum bil ayati dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul rahim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وتزودوا فإن خير زاد التقوى، والزموا السير على الطريق الصحيح الذي يوصلكم إلى دار السلام، واحذروا الطرق المحرفة التي تريدكم المهالك والآثام. واعلموا عباد الله بأنكم بعد غد بين يدي الله موقوفون، وعلى أعمالكم محاسبون، وعلى تفريطكم نادمون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ثم اعلموا عباد الله بأن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جن والإنس، فقال تعالى مخاطبا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال رسول عليه الصلاة والسلام: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربع خلفاء، عن أئمة حنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعن التابعين، وعنا معهم بعفوك ومنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم آت قلوبنا تقواها، اللهم آت قلوبنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر
والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه يزدكم ولذكر الله أكبر والله أعلم بما تصنعون. umunsi mutagatifu nk'uyu nguyu twabonyeho abashyitsi b'imena, kandi abo bashyitsi kuba bamaze ibyumweru bibiri aribwo babaye abayobozi, bakaba bashoboye kutugenderera mu fasi ya Ruhengeri turi abambere, tubishimira Subhanahu wa Ta'ala. Ndagira ngo rero wenda mu kanya gatoya ngiye kubereka abashyitsi turi kumwe nabo aha ngaha, ariko n'abasaba yuko mwakwihangana mugatuza, kuko nyuma yo kubereka abashyitsi ndaza gutanga umwanya muto w'Inyakubahwa Mufti w'u Rwanda, ntabwo ari buze kubatinza, aze kugira icyo abaganiriza, ababwire wenda muri make ku migabo n'imigambi umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda ufite muri iyi manda y'imyaka 5 tugiye gutangira. Nkumva muramutse mubinyemereye nk'uko nari mbibabwiye tudatinze, reka tubereke abashyitsi bari aha ngaha. Kugira ngo ku itariki 3 z'ukwezi kwa gatandatu muri uku kwezi turimo, ni ijuma ya kabiri dufite ubuyobozi bushya mu muryango w'Abayisilamu mu Rwanda, kuko amatora yabaye tariki 3 hari kuwa gatanu ari ku ijuru. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ibintu Nyakubahwa Mufti w'u Rwanda uhereye ku tariki 3 z'ukwezi kwa gatandatu, kugira ngo tumaze ibyumweru bibiri ayobora umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda nk'umuvugizi wa mbere w'umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda. Ndagira ngo nsabe Nyakubahwa Mufti w'u Rwanda wungirije Sheikh Musa Sindayigaya nawe ari hano ahagarariye ibyubahiro byose ubuza Abayisilamu bari hano. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uyu ni Sheikh Musa Sindayigaya, ngira ngo aheruka kubasura mu minsi yashize, ariko yabasuye yitwa umunyamabanga ushinzwe ibwirizabutumwa mu muryango w'Abayisilamu mu Rwanda. Uyu munsi rero agarutse yambaye indi ngofero, agarutse yitwa Nyakubahwa Mufti w'u Rwanda wungirije. Undi mbereka aha ngaha ni Sheikh Nzanahayo Kasimu, akaba ari umunyamabanga w'inama y'ubuyobozi, ni umunyamabanga wihariye w'ibiro bya Nyakubahwa Mufti. Sheikh Nzanahayo Kasimu, wasuhuza Abayisilamu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uyu ni Sheikh Nzanahayo Kasimu, ubusanzwe anasanzwe akora mu muryango mwese muzi witwa AMA, Africa Muslim Agency. Aba batatu tuberetse nibo bayobozi b'icyitwa inama y'ubuyobozi y'umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda. Umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda harimo urundi rwego rwitwa Secretariat Executive. Secretariat Executive umuyobozi wayo ni Sheikh Nshimiyimana Swaleh, ariwe njyewe, abandi umunyamabanga nshingwabikorwa w'umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda. Nanjye ndabasuhuje ngo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kubw'amahirwe make mugenzi wanjye unyungirije uwo bita Sheikh Mbarushimana Suleimani ntabwo yashoboye kuza kuko hari indi mirimo twamwoherejemo,
hari imirimo myinshi twari dufite, ntabwo byari gushoboka yuko iyo mirimo yose tuyita. Twamwohereje ku Kibuye kuduhagararira mu nama iriyo, kuko ntabwo byaba ari byiza yuko iyo nama, kuko ari inama ikomeye, ko tuyiburaho. Ariko uwo nawe inshallah iminsi iri imbere muzakubona. Urwego rwa gatatu, umuryango w'Isilamu mu Rwanda nicyo bita inama y'ubutabera. Inama y'ubutabera igizwe n'urwego bita Kadhi w'u Rwanda na Kadhi w'u Rwanda wungirije n'abakomiseri baba bagize urwo rwego. Ariko ku isaha abatowe mu matora ya tariki 3 hatowe Kadhi na Kadhi w'u Rwanda wungirije. Ngira ngo nsabe nyakubahwa Kadhi w'u Rwanda Sheikh Iyakaremye Omar Sulaiman nawe ahagarara asuhuza abayisilamu, nawe mumubone. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uyu niwe muyobozi w'icyitwa inama y'ubutabera. Ibibazo byose by'abayisilamu, aho abayisilamu bagize amakimbirane bakananira kuyumvikanaho, uwa mbere na mbere ugomba kubikemura n'uwo birangiriraho ni nyakubahwa Kadhi w'u Rwanda. Ari nawe mu by'ukuri iyo habayeho imihango yo kwimika mufti w'u Rwanda niwe uyiyobora. Nanone reka mbereke Kadhi w'u Rwanda wungirije uwo bita Sheikh Sibomana Hamdun. Twamusaba nawe agahaguruka akabasuhuza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uyu ni Sheikh Sibomana Hamduni, akaba ari Kadhi w'u Rwanda wungirije, umuyobozi wungirije w'urwego rw'inama y'ubutabera mu muryango w'Abayisilamu mu Rwanda. Ngira ngo kandi imbere yanyu murahabona abayobozi 5, nanjye wa 6 n'uwo wa 7 nababwiye utashoboye kuboneka. Abo nibo bayobozi 7 kuri iyi saha bahagarariye abayisilamu bose bo mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Aba rero nabasabaga yuko aba bayobozi tuberetse mwabashyigikira, kuko nibo bagiye kureberera ubuyisilamu muri iyi manda y'imyaka 5, bakareba agato n'akanini byose bireba umuyisilamu ahava akagera, kuva mu murwa mukuru wa Kigali kugeza mu cyaro cyari cyo cyose cyo muri iki gihugu kirimo uwitwa umuyisilamu. Ni ngombwa rero yuko mugomba kubashyigikira, yuko nyakubahwa mufti yabibabiye mu nyigisho yatanze. Turasaba yuko mwabumva kandi mukabumvira. Iyo niyo bita baya. Baya rero nk'uko twabivuze yatanzwe mu izina ryanyu n'abajyanama b'ifasi ya Ruhengeri baje mu matora ya tariki 3. Ariko namwe kuri buri muntu ntabwo byamubuza yuko muri we umutima we agomba kwiyemeza kumva no kumvira abayobozi bashya batowe, cyane ko natwe dufite ingamba dushaka gukora muri iyi manda y'imyaka 5, tugatera ikirenge mu cy'abayobozi batubanjirije aho bari bageze, natwe tukahakomereza mu rwego rwo kugira ngo duheshe umuryango wacu icyubahiro. Ngira ngo nabamuza amakosa ntaberetse abandi bavandimwe baje baherekeje aba bayobozi bakuru. Ngira ngo buri muntu nkaho yicaye waje aherekeje aba bayobozi, icyubahiro cye ahaguruke noneho tuberekane. Abaturutse i Kigali baherekeje abayobozi bakuru b'umuryango. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngira ngo wenda abagabo bahagaze nabo ntabwo nabura icyo mbavugaho. Bamwe muri bo murabazi, abandi wenda ntimubazi, ariko ni abayobozi nabo bakoreye umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda, yewe ni nabo bita abajyanama b'umuryango bajya bagira uruhare mu bikorwa byinshi by'umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda.
ahangaha imbere yanyu aba ni abashehe, uyu ni Sheikh Mudathiru Twagiramungu, ngira ngo muramuzi mu minsi ishize igihe twigishaga ku bintu by'abashia tukohereza bamwe muri Vunga, yari hano ngira ngo abari hano baramwibuka, yasarishije ijuru. Uri aho hirya yitwa Sheikh Hitimana Salumu, akaba ariwe kazi w'u Rwanda ucyuye igihe, yari mu buyobozi bukuru bucyuye igihe, yitwa Sheikh Hitimana Salumu, kugira ngo babasubiza abayisilamu. Sheikh, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. abandi bahagaze mubona uri kumwe n'umusaza uri hano, nave ku nkingi tumurebe. Uyu musaza mubona n'uwo bita Haji Omar Nzamwita, ngira ngo muranamuzi, niwe wari uhagarariye ikigega cya Baitul-Mali mwumva mu rwego rw'igihugu. Gitangira muri 2005 niwe wakibereye umuyobozi. Ubwo rero numva atari mushya ahangaha, kuko icyo gihe dushyiraho Baitul-Mali muri 2005 baradusuye ahangaha, kubabyibuka ndumva baramubona. Uriya wundi uri inyuma ye nawe bamwita Haji Mohamed Mazimpaka, akaba nawe yari perezida wa Baitul-Mali National, kuko hari igihe cyageze Haji Omar n'uwari perezida wa Baitul-Mali ahagarika imirimo, noneho imirimo ye ishingwa Haji Mohamed Mazimpaka. Murumva yuko bombi bari abayobozi bakomeye muri Baitul-Mali, cyane ko n'ubundi umwe yari asanzwe ari muri komite ya Baitul-Mali nk'uwungiriza mugenzi we. Kumva rero nabo atari bashyashya ahangaha, kuko icyo gihe dushyiraho Baitul-Mali nawe yari ari hano. Haji, suhuza abisilamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abandi bavandimwe mubona ni abaje baherekeje iyi delegasiyo mubona, Haji Abdussalam Kijuruduwi muramubona, n'abo ngabo bose nk'uko mubona iyi delegasiyo yaje iherekeje iki? Ubuyobozi bukuru bw'umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda mu kwifatanya natwe kuri uyu munsi. Ndumva mu byubahiro byanyu, nyuma y'uko musuhuza Abayisilamu mwakwicara tugakomeza gahunda dushaka. Nyuma rero kubereka ubuyobozi, ndagira ngo munyemerere mu mwanya mutoya rwose, ntabwo turi bubatindire, ariko navuze abantu nibagirwa uyu mugabo mubona imbere yacu urimo adufirima, bamwita Haji Suleiman Rwangisa. Nawe ni umuntu umaze igihe kirekire mu buyobozi bw'Abayisilamu mu Rwanda. Ngira ngo abenshi iryo zina niba muryumvishe, ngira ngo niba mujya mwumva Radio Voice of Africa, abenshi iryo zina murarizi, si murizi? Niwe uyu nguyu rero, ku batari bamuzi namwe mumumenye. Kumva rero mu kanya gatoya k'iminota wenda itari burenze 20 cyangwa se 30, nagira ngo nsabe mu cyubahiro cy'Nyakubahwa Mufti w'u Rwanda, cyangwa se akurikije uburyo ari bubigene, tumusabe kugira icyo twabwira Abayisilamu bo mu fasi ya Ruhengeri mu byo twaba tubateganyiriza muri iyi manda y'imyaka 5 inshallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. mu by'ukuri nyuma yo gushimira Allah no gusabira amahoro n'umugisha intumwa Muhammad, bavandimwe b'Abayisilamu, ndagira ngo mu izina ryacu hano uko turi hano tubashimire mu by'ukuri uburyo mwatwakiriye, dushimira umuvandimwe dufatikanyije inshingano kuba amaze kubatwereka. Ngira ngo mwabonye ko ni ikipe yose ihagarariye umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda, kandi ntabwo ari yonyine. Ngira ngo murabona ko n'abavandimwe bacu
dusangiye akazi mu by'ukuri ko aba bose ni abantu turi kumwe mu kazi k'idini. Aba bose mwabonye bahaguruka ni abantu turi kumwe mu murimo w'idini, twari kumwe na n'ubu turi kumwe kandi turacyari kumwe ku bubasha bw'Imana. Abayisilamu ndagira ngo mbasabe mu by'ukuri none ntabwo turi gufata umwanya munini. Ubutumwa twari dufite twabahaye muri khutba, ariko mu by'ukuri turagira ngo tubashimire kandi tunabizeze ko ubuyobozi bushya mwitoreye mu by'ukuri buri bugufi yanyu cyane. Ni muri ubu buryo rero muzajya mutubona tuje gusura abayisilamu. Ntabwo duteganya ko hazabaho ko mufti yagenda wenyine akajya kuganira n'abayisilamu bakababwira ibi. Muri ubu buyobozi mufti ntabwo ari cyose. Murabona turi ikipe, hariho n'abandi bazajyaho ku minsi izagenda ikurikirana. Mu ncamake rero turifuza noneho ko ubuyobozi bw'abayisilamu bwari ubuyobozi buboneye bushingiye ku mategeko ajyanye n'igihe tugezemo. Ubuyobozi buhagarariwe n'abantu b'abagabo aho yaba ahagaze hose, haba ari mu musigiti, haba ari muri lokali, haba ari mu ifasi, aba ari umuntu w'umunyakuri w'indakemwa warinda indagizo z'abayisilamu, ushobora guhagarara nk'aho mufti w'u Rwanda na mufti wungirije n'abandi bayoboye umuryango bahagarara. Bitari nka bya bindi haba ikintu mu bayisilamu ukumva ngo turashaka mufti wungirije, ukagira ngo mu misigiti nta bayimamu babamo, ukajya ngo nta bayimamu ba lokalite bahaba, ukajya ngo nta bayimamu regionali bahaba. Ibintu nta kajagari. Niba abantu badashoboye gukora ibyo bagomba gukora ngo bahagararire abayisilamu, bumva abayisilamu, bajya inama n'abayisilamu, buzuzanye n'inzego za leta dukorana mu rwego rwo kubaka igihugu, niba batabishoboye bavaho bakegamira uruhande, ababishoboye bakabikora. Ni kimwe rero mu bintu bigomba kuvugururwa mu by'ukuri. Uzumva ko afite inshingano mu muryango w'abayisilamu akumva ko agomba kuzikora kandi neza, yaba atabishoboye akegama. Ntabwo ubuyisilamu ari akarima k'umuntu cyangwa se umuntu yakwivugiramo ibyo ashatse byose. Icyo ni icyambere mbisheje ko hagomba kuba ubuyobozi butunganye, ubuyobozi bunoze, amategeko anoze n'imikorere inoze ihagarariwe n'abagabo banoze. Gisobanuye icyo ngicyo. Abayisilamu iyi dini n'ubundi ni ibyo ari byo byose nimwe mu bikora, yaba ari nk'iyi misigiti, nk'uyu musigiti, yaba ari ibwiriza butumwa ukuntu mujya mufasha. Rwose twe umuryango w'Isilamu n'abavandimwe turi kumwe mu buyobozi turashima imbaraga abayisilamu mugiraho mu Rwanda, mu Ruhengeri, Kigali na hehe. Ntabwo nigeze mbona muri ababahiri ngewe. Ahubwo icyo twabuze ni ukunoza imikorere y'uburyo dukoresha ubushobozi bwanyu, navuga uko bwabungana kose. Ntekereza niba mwarashoboye kugera kuri ibi, nta buhuza rimwe na rimwe usanga mu bikorwa byacu. Umuntu wese aza agasaruza, uje agasaruza ku birebana n'umutungo w'abayisilamu. Ndatekereza ko nacyo ari ikintu kigomba guhagararwaho neza n'amaguru abiri. Aba ari abayobozi mu nzego z'imisigiti, mu nzego za lokali, mu nzego z'amafasi no mu buyobozi bukuru, tukubaha umutungo muke w'abayisilamu bafite. Ko uko bizagenda kose tuzabazwa. Umutungo ugakoreshwa neza kandi mu buryo bupanze. Rwose ntabwo tuzashyigikira akajagari, haba ari mu ibwirizabutumwa, haba ari mu bikorwa bikorerwa idini. Ariko mujya mubona nk'ukuntu abasilamu bicara umunsi umwe gusa, nta murongo ngenderwaho, nta planification bafite, no kuvuga igenamigambi rigaragara. Abasilamu ukabona umusigiti barawugushije nta n'igiceri cy'ifaranga bafite cyo kubaka undi musigiti. Ubwo akazi kakaba ari kuzunguruka u Rwanda rwose, turubaka. Ninde wabatumye gusenya umusigiti? Ibi bintu ngira ngo namwe mbona hari ibintu runaka. Ntabwo tuzajya tuvuga ngo turimo turashyira, ni ibintu tuzajya dukora. Hagomba kujya igenamigambi mu rwego rw'igihugu, igenamigambi mu rwego rw'amafasi, igenamigambi mu rwego rw'amarokali. Umuntu agakora ibyo twemeranyije, apana kwicara ukarota ngo hari igiterane tutazi n'igihe. Panga ibiterane byawe. Turifuza rwose umurimo, kandi umurimo uteguye, umurimo abayisilamu bazi mu cyari cyo cyose. Nta na kimwe kizajya kibwisobwa nk'uko wenda rimwe na rimwe mwicaraga mu kumva ibintu birimo biragenda mu marenga pa. Ari no ku kibazo kirana n'ubuyobozi nyirizina, burahinduka bute, biragenda bite? Muzajya mumenya gahunda y'ubuyobozi, manda irarangiye, mubibwirwe hakiri kare, mubisobanurirwe n'abashaka kumva ko bayobora.
babibwirwe, niba bafite ububasha babihabwe. Haka ntabwo ubuyisilamu ari ahantu umuntu yihererana mu buryo bwe runaka cyangwa se n'abantu runaka. Ubuyisilamu bugomba kuyoborwa n'abafite ubushobozi banabikunze, n'abantu abayisilamu bashobora kwibonamo mu nzego zose. Akajagari kakavaho. Nyagasana azaturinda akajagari mu mikorere. Akajagari wallahi simbizi, genda avuga ibyo babwira n'ibyo niboneye bikeya gusa, ugasanga baradutera ibibazo umusigiti. Tuzajya kureba naibu mufti, umusigiti wacu twarawugushije. Mwawugushije se icyo mwari mufite n'iki bavandimwe b'Islam? Abantu ugasanga ni ibibazo erega koko ibibazo birahari, ariko muzareke dukora ibintu bipanze, biteguye, twemeranye. Haba ari mu rwego rwa dawa, haba ari mu rwego rw'imisigiti, haba ari mu rwego rw'ibiterane. Kiba ari ikintu apana kuza mufti aba bifite, naibu mufti aba bifite, sekretari bifite, bihumeka buri munsi bakorana n'inzego z'amafasi n'iki. Apana umuntu kuza ukabona rimwe yakuzanye ngo hari igiterane abantu barimo kurinjira. Ntabwo tubyanze, turanabikunda rwose, ni nabyo dushyize imbere ko ariyo ntego y'Ubuislamu ikomeye, ariko turashaka ibintu bipanze neza. Hanyuma abayisilamu rwose mu rwego rw'uburezi tuzagerageza. Muzi ko dufite amashuri hano mu Ruhengeri arahari, Kigali arahari, ku Gisenyi arahari, cyangwa arahari. Tuzagerageza kunoza imikorere y'ibigo byacu nk'uko twifuza ko ibintu byakorwa kuko n'abafite ububasha babikora, ababishoboye babikora, n'ibintu byacu bitunganye. Hanyuma akandi wenda numva gakunda ko nari mfite amatsiko wenda nabwira abayisilamu n'ahandi nzajya mbabwira. Ujya ubona nk'umuyobozi ukabona wihereranye ukaza uti secrétaire executif n'uwacu buriya buruse ni nziza, ukabura mu telefone, cyangwa shega hutu n'ubundi twajyaga dukora, cyangwa se shenu twe ntabwo dushaka gutanga buruse ziri mu mabanga. Buruse ziri mu mabanga izo ntabwo tuzishaka. Turashaka ko niba izajya igera hariya mu muryango w'Abayisilamu hagomba ko hari komisiyo ishinzwe ibya buruse. Abana b'Abayisilamu bazi ko bafite amanota meza, ntimugire ubwoba, abazi ko bafite ububasha bwo kwiga. Ni amanota dushaka, ni umuco mwiza dushaka, no kuba uhagaze ku idini. Nibyo ngibyo bikenewe. Aho kuza untegera mu muhanda ngo enda dokima, ugaha sekreteri dokima, naibu mufti ukamuha dokima, ibyo ngibyo ndatekereza ko bigomba kurangira. Umuntu ufite ububasha abona icyo agomba gukora. Niba ari amashuri ayabona, niba ngiye arimo mu rwego rw'akazi, niba umuryango w'Abayisilamu ufite imyanya y'akazi, ntabwo uzakabona kubera ko ngo ndi kumwe na shesware cyangwa ndi kumwe na naibu. Rwose tugerageze dufashe idini. Bidufasha n'idini dufashe n'igihugu cyacu. Dukora ibintu bitunganye, ibintu bisobanutse. Umuryango w'Abayisilamu nta kintu gishobora kugenda, murabizi, nta bushobozi. Ubushobozi ni ngombwa. Hubaka ubushobozi kugira ngo abasilamu bazashobore kujya bakora ibintu byabo mu ngamba zabo zitandukanye z'ibwirizabutumwa z'uburezi ku ngufu zabo bwite. Kandi abayisilamu mu Rwanda babishobora. Gikenewe gusa no guhuza imbaraga zabo neza, zigomba gushyirwa no mu mwanya bigomba kujyamo. Muri uwo mwanya ibintu byagenda neza. Ninde ukora ikintu atapanze buryo ukora ikintu utapanze ni nkaho urimo gutegura gutsindwa gusa. Wari wabona umugore ushobora kujya gukaranga, agiye gukaranga inyama, nta nyanya afite, nta mavuta afite, rimwe na rimwe yagenda yatangira gukora ibyo akora, ngo mwana mwirukanye mujye kuzana n'umunyu nawe bagiwe. Nta kintu ushobora kugera ibyo uri butange gusa urebye nabi babandi bahubuka babagabo n'itarakaye gukubita bitunguru wabishiririje. Gupanga ni ngombwa. Mvuge rero mu ncamake nubwo wenda ntavuze ngo kamwe tubiri, ariko mu by'ukuri imigambi irahari yo gutunganya ubuyobozi bw'umuryango w'Abayisilamu, yo gukora ibwirizabutumwa riteguye, yo guharanira uburezi butunganye n'amahirwe kuba nawe. Nta mpamvu wicara mu murenge ariko buruse zigoreka gute? Kuki utabimenye ariko? Urajya kubaza ngo buruse zigoreka kuki utabimenye? Cyane cyane mujya mu mafasi, nawe uri mu ifasi hano, ifasi zagikorana na sekretari ako kanya n'ubuyobozi bukuru mubimenye, amakuru y'umuryango muyamenye. Tukatwifuza rero ko Abayisilamu twese nk'uwitsamuye tugomba kugira uruhare muri impinduka, cyane ko kutagiramo uruhare mu by'ukuri ko umuntu yabona umuntu agiye gukora ikintu kindi cyiza gishimishe, buri wese yumva ko yagiramo uruhare. None se ni ikintu gishimisha ariko giciriritse, kuki utagira uruhare mu kugenda ku Buyisilamu no kwamamara ku Buyisilamu no kugenda ku Buyisilamu?
niyo mpamvu gahunda ya Baitul-Mali nimara gutungana, abayisilamu hari uburyo buzagenwa bwo kono umuntu yakwitanga bigasobanuka n'ibyo yitangira bigaragara. Hari igihe hano abantu basaruzaga ukabona basaruye nk'ibihumbi 2,000, nyamara kandi wenda hakenewe nka miliyoni. Kuki abasilamu ntabwo babimenye niba hakenewe miliyoni mu idini ndetse nuko umuryango wanyu urimo kugenda? Niba tubona amafaranga ahagije akaba yabonetse, nta mpamvu yo guhagarara hano umuntu arimo gusansibiriza abantu. Koko ibada no gutanga amafaranga gusaza. Hano mu Ruhengeri simbizi ko ni gake cyane nahasuye, ariko ndatekereza ko atari ubwa mbere nicaye hano, nta n'ubwo ari ubwa mbere nazi somo hano. Ariko hari ahantu wagira ngo idini ni amafaranga. Subuhi amafaranga, zuhuri amafaranga, lazuri amafaranga. Nta kibazo nigeze mbona mu buryo abayisilamu bitanga wallahi, ariko hari ikibazo mu mipangire. Aho niho numva ko tugomba gufatikanya, wenda Imana izadufasha. Reka ndekera hanga kubera ko ubundi uburenganzira nuko iyo twamaze gukora amasengesho mu by'ukuri dusubira mu mirimo yacu. Ariko mbashimire cyane nge n'abavandimwe banjye n'abagenzi banjye n'abavandimwe bacu abangaba ubundi dufatikanyije mu kazi k'idini. Tubashimire cyane kuba mufashe umwanya mukawuduha nanone nyuma y'isaha kugira ngo mutwumve. Tubizeza rwose ko turi kumwe, kandi dusaba namwe ko igihe ari iki cyuko twahaguruka twese tugakorera idini yacu. Nahangaha ndangirije, hasigaye nyine mu gusoza reka mpenya kuba mufti w'u Rwanda wungirije, wenda niba hariho ijambo rimwe, inama imwe, hanyuma igikomeye adusabira idua, hanyuma gahunda zindi zifatwe na muvandimwe Sheikh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Bana Islam ntacyo ndi buvuge wenda nyuma yuko kwa mufti amaze kubagezaho ingamba. Gusa hari kimwe yari yambwiye wenda nabagezaho ku kintu kirebana n'imihigo. Inshallah imihigo turifuza yuko yazajya muri gahunda zizaranga abayobozi b'abayisilamu, sibyo? Ni ukuvuga ngo hazashyirwaho gahunda iri gutegurwa, noneho habeho hashingiye kuri rya genamigambi n'ibikorwa bimaze kugaragara ko ari byo bikenewe cyane ko byatangirirwaho. Hanyuma abayimamu regionali babihigire, hanyuma n'abayimamu ba lokalite nabo bahigire abayimamu regionali, n'abayimamu b'imisigiti na za komite nazo zihigire lokalite, n'abayisilamu namwe muhigire bayimamu b'imisigiti yawe. Mbese ku buryo inshallah bizaba gahunda imwe. Ikindi kintu cya kabiri nacyo cya nyuma nyakwa mufti yambwiye ko mbagezaho ni ikirebana mu buryo tuzasaba mu buryo ariko buteguwe neza. Umusanzu w'abayisilamu uzashyirwamo imbaraga, kubera yuko ni nayo nkunga ya mbere tugomba kureba mbere yo gutekereza izivuye ahandi. Wa musanzu wigeze gukorwaho mu gihe gito, ariko gahunda ntabwo yari iteguwe neza. Turifuza yuko izanozwa neza, namwe tubasaba ko noneho nimuyumva muzayigirira icyizere, muyishyigikire kuko izaba iteguwe neza kuko tuzayibasobanurira inshallah. Ndumva nta kintu cyongeraho. Twasaba Imana subhanahu wa ta'ala kugira ngo idushoboze abayobozi bacu mubonye ahangaha n'abandi bazaza mu mirimo, kubera ko inzego ntabwo ziruzuzwa nk'uko amategeko abiteganya. Hari ibigenda bikorwa mu bihe bitandukanye. Dusaba Imana yuko bose yazabatera inkunga ikabashoboza gusohoza inshingano, bakaba abayobozi bakorera mu mucyo, bakorera mu kuri, bakaba abayobozi batinya Imana kandi baharanira icyagirira akamaro iyi mbaga y'abayisilamu by'umwihariko ndetse n'abanyarwanda muri rusange. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لخدمة دينك الحنيف. اللهم وفقنا لخدمة دينك الحنيف. اللهم وفقنا لخدمة دينك الحنيف برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لخدمة هذا المجتمع. اللهم وفقنا لخدمة هذا المجتمع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم وتقبلها منا يا رب العالمين. اللهم يسر لنا كل عسير وتيسير العسير عليك يسير، إنك على كل شيء قدير. إنما أمرك إذا أردت شيئا أن تقول له كن فيكون برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد رسول الله.
amakuru harigira interna y'u Rwanda rwose tugatoranya abasilamu abana b'abasilamu b'abahanga mu gihugu hose bakaza kandi interna tukayicunga tukayifasha noneho akazajya avamo abana bo gutanga nkuko tuvuga Riviera uko tuvuga New Vision. Icyo kintu twigeze kugitekerezo cy'uko tukajya dukoresha examen mu marokari yose na tuzabiganiraho haci twe dushaka twumvikanaho ntabwo tuva ngo bazaze bigira ubusa twe tuzabishyura oya apana twishyuye twebwe dukire ishuri gihenze ririmo abarimu bahenze oya ariko abana beza bambere abo ngabo muzabambere b'abayisilamu nuko birengera twebwe tuzabishyurira none nitumara kubishyurira bo bakomeze irishuri umwana uvuye ahandi kugira ngo atava ngo n'ubaguzi yishyura hejuru ayishyura amafaranga menshi byatuvuna nko mu myaka 3 yanjye nta nubwo bizabavuna ari interna nziza urabona ikibazo kibaho ni ukurisha abana nabi no kubaryamisha nabi abantu bashobora kurya neza bakarara neza bakiga neza nta utazana umwana vision nagiye ndareba hano ibi ntangarugero ko no mu gitekerezo cya mbere niba mwibuka tukavuga ngo hano tuhashyira ingufu nyinshi hazabe intangarugero ari ikibanza twabwe ngo mu dream yacu nuko iki kibanza mu bintu bizabe urugero mu kibanza cyuzuye abona investing no gutya international vast abantu gasanga nyine ngo ni bitangaza natwe icyo twakora twebwe irya bishuri twe twubaka amadorutwari ya meza mwanyura cyahari hari inyuma harahari hano harahari hano hose twubaka amadorutwari meza hano henye nabiye kuko harambira no mazi umwana naza hano aginjira mu ishuri azasohoka ataha iyo mubyeyi arigira icyizere n'ababigisha bazaba ari abigisha bakarite nziza dukonkiranse amashuri ari Uganda abantu barimo kujyanamo abana dukuri competition yafikira ibintu gemerutse mu cyo shaka ya IFC kuki ikibazo ngo kuki abantu barimo kujyana abana ba Uganda nuko ntabarimo hano bana hari impamvu ebyiri amashuri uburyo bwarahindutse n'abarimu noneho beza kandi amashuri agasanga aciriritse noneho uzanye abarimu beza ukabavanayo hariya ukabazana ukabahemba amafaranga icyo bari abakora New Vision kiriyo cyangwa na Riviera baragenda bakazana abari muri Kenya no bahembwa make wabo bakabazana bakabashakira amazu bakabatuza ubundi bakigisha hano hari ahantu hanini ikintu cya mbere ni amadorutwari meza abarimu bashobora no kuba bakodesha mu karitsiye umuntu akazagenda abukira buhoro buhoro ariko bakabona ubuzima bwiza
n'umwana hano akaba atajya hasi y'amafaranga 200,000. ubuse twabazanaga uwanjye sinabanje kumuzana hano hirya ku ntuza muri Sunrise ariko harapfuye abari bafite amabana benshi babajyanye za Riviera nanjye kugira ngo n'ubundi ibintu bitangira byose fikira niyo yakwanza ibanza kuza ibindi none abantu aje ariko ntabwo twigeze ngo usingize nabwiye n'abantu bakasinigeze nkubona yakwebye namurebaga inyuma ndayishari inyuma kubera ugenda bwa amafaranga mujya mumwangisha mu buzane tubushyire hasi noneho amafaranga mukangisha mu buzane tubushyire hasi aho gushyira ku musigiti tubanze twubaka ishuri ko tugize abana bazi tugize abana bazi iri shuri rigize neza ryabyara umusigiti why not koze ntuzasari neza ushobora gufata ntuza ubusiyo ebyiri zifite ibibazo biri ahantu heza kandi Gisenyi hari ikibazo cyiza yego ariko hari ikibanza cyiza umva nkubwire haje Gisenyi hari ikibanza hari ishuri hari ikibanza cyiza kandi cyo harimo investissement y'abantu bafite ingufu ni hegitari zingana harimo amashuri deza yuzuye harimo arubakamo ayandi nivuga ngo ugiye ukoze tujya ku Gisenyi za ikintu gikomeye externe burya ni giragaciro cyo kutubanza internet iyi nzu hari ijambo wavuze n'ubu ndacyaryemera wallahi nababwiye ko nzasigirangi ndaryemera nabwo nzasigirangi no gusakara bavuze gusigirangi irangi cyangwa bavuze gusigirangi ryose cyo gusakara gusakara hari icyo wavuze muri rusange dore ngaho ako ntayo dukore fikiri imeze gutya dukore fikiri imeze gutya wowe shaka umufundi hano abafundi hano babishoboye badukorere deviatoire yo kuzamura no gusakara tuyashakisha dushakishe amafaranga kuko abagabo muribuka ko turi aha bavuze bana tuzayirangiza bakadukora deviable uzashake ya Jomari nandi ushake tuzamenye ko dushaka na Mohamed tuzamenye ko tubikora twebwe n'abagore babivana ntabwo biri bunamire kabisa ko ndibuka navuze tugendere turi mu modoka nimwe mwadufunze twe tugenda imbere mu nimwe mwadufunze wakum salam bando ni jaba yako uyu mwana mwantoye ndi inshuti ye wallahi ubu uzandikije ubwoba
iyo bitaza kuba ari inema y'Uwisilamu ntekereza yuko icyicaro nk'iki ngiki tutari kubasha no kuba tukirimo. Icyo rero ni ikintu cyo kwishimira kuba Imana yaraduhitiyemo neza ikaduha Isilamu itubera urumuri muri ubu buzima bw'aha kuri iyi si ndetse n'ejo ku munsi w'imperuka inshallah. Bavandimwe, mu zina rya Haji Omar Maganya hari icyo yarantumye ngo mbabwire. Hari icyo yarantumye ngo mbabwire. Ubu kuri iyi saha ubu mpagaze mu mwanya wa Haji Omar Maganya. Ntabwo mpagaze nk'umuyobozi. Ngira ngo nagira mbabwire ko dutekereza uru rugendo cyangwa se uru ruzinduko twabitekerejeho n'abayobozi baha Mufasi ya Ruhengeri abangaba mubona hano. Noneho tuza gutekereza na gahunda yerekeranye uburyo tuzakira abashyitsi, kubera ko Haji Omar rero ari umwe muri twe asanzwe ari hafi y'idini cyane. Aransaba ngo aho kugira ngo niba bishoboka, ariko yarambwiye ati niba bishoboka mu ndeke ziriya thawabu zaba ari abayobozi nanjye nzifate. Abidusabye kuko n'ubundi twari twabiteguye muri kadire y'idini hano, turavuga tuti umuyisilamu ukeneye thawabu mu by'ukuri ntabwo twamutesha izo thawabu. Kuba rero yaragize uwo mutima wo kwakira abayobozi bashya mu muryango w'Abayisilamu mu Rwanda ni ikintu cyiza tugomba kwishimira, tukanasaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko uwo mutima ahora afite w'urukundo rw'idini, ukunda ibintu by'idini, agakunda n'abayobozi b'idini, Imana izamufashe kandi izakomeze kubishyira ku byiza bye ku munzani w'ibyiza ku munsi w'imperuka inshallah. Ni kuri iyo mpamvu rero yaransabye ngo mbabwire ngo ni karibu, murakaza neza, mwisanga muri uru rugo rwe rwose, nimugire ikibahungabanya kuko iwe ni iwanyu. Ni kuri iyo mpamvu rero ngiye ku giti cyanjye numva wenda mubinyemereye n'umuyisilamu wifuje kugira ngo twinjire mu rugo rwe, Nyagasani amworohereze mu bibazo bye by'isi n'iby'ejo ku munsi w'imperuka. Ayansabe Sheikh Qadi Foma Qadi atusabire dua n'ari amafunguro Nyagasani yaduhaye, noneho nitumara kuyafungura turebe ko nibura yadufasha mu gukorera iri dini ryacu ibyo twifuza inshallah. Imana turagusaba ngo uduhe ibyiza, Imana turagusaba ngo amafunguro aho ari hose uyatwegereze, Imana turasabira umuvandimwe wacu washoboye kwakira abayobozi b'Abayisilamu, Imana izamugwirize byinshi, imuhe ubuzima buzira umuze, imufashe muri gahunda ze zose zitera imbere. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله.